mutimamu imana yakubwiye imana mbwira hariya yakuremye kubera intego ntabwo ari ukugira ngo uhure n'izo ntambara ahubwo yakuremye kugira ngo ukomere mu gace utere imbere kugira ngo ube wambuye ibyo uhetse utuma imana ihetse utuma rero utagira utuma mu buzima bwawe mu izina rya yesu Kubera icyo ucika intege kubera icyo utaye kwizera.